Nanone Abanyarwanda barimo barareba hirya, bakareba hino, bakavuga ngo uyu muvuna muheto ubanza areba, ngo kuko ntibiyumvisha uburyo cyabererekera ibigashari byo mu mujyi wa Kigali bifite amenyo yakokotse. Yagize agahengeri icyana gifite umutayi uvanga akagera nka za Nyabugogo, ngo akaba ari cyo yizombaho, kandi hari n'abareba bimanukanira imbazo. Ariko se urabona ndashaje mukecuru yewe? Niba ushaje uramaze bangana se n'umugabo wanjye. Uri ikigoryi wowe, uratangiye. Uribuka kera muri biology wiga ibice bigize amaguru y'ikinyenzi, ukiga amababa y'igitagangurirwa, ukiga urutirigongo rw'igikeri, ukiga urucakwaha bw'uruyuki, ukaniga amahembe y'ikivumvuri. Aha turashize none. None aka kanya uri umukameramani. Umva, animateri ashinzwe iki? Animateri aba ashinzwe gukubita abanyeshuri. Uzi ko Yesu ari mucoma? Yesu ari mucoma utambura ari munsi zofi. Yesu yafite icyokezo agira gutya mu gitondo kare kare ku nkombe ya Galilaya. Ifi zihiye n'ubugari yari bikuye mu ijuru, ntabwo ari bikuye iwanyu. Mabuja none wabaye igitomate. Uretse icyo umpamagaye se ko wabaye igitomate, ndashaka umbwire. Ubwo ashaka kuzagutereta wambwe ko wabonye umugabo. Ariko iki kinege sasa nereta mabuja wanjije yongeye nereta mabuja kizwa ironkirwa. Ufite ikibazo kihe na Dusabe? Yaramuhamagaye, nta kibazo dufitanye. Aha. Yaka umubajije kangahe? Siri nta kibazo ngiye mfitanye na Dusabe, ahubwo niba yaranakundegeye njye nsange yahambiye. Nta namuteye, sinasezeranye nawe, niba yaranakundegeye nsange yahambiye nongere nibere imbobo bisa. Nimba uzi ko utari isugi, genda mubane kiraya ishyingire. Uri ibandi, uza abagabo nk'icyatanu n'abangana na so bakugiye mu maguru, ugeze imbere y'umwana w'umuhungu wihirinze, ugiye kumufatirana ngo tuvange dusezerane ivangamutungo, ejo azabe yivugisha mu muhanda. Abo ngo sinzi umuntu wabaroze. Ni igiki umugabo yagukorera kigahita gituma umwanga? Aramutse atanejeje mu buriri. None kukunezeza agomba gukora iki? Nyine agomba kumpa ibyishimo mu buriri. Ewana niba muteyemo umupiri wanjye, nanjye ewana nawukoreshe neza kabisa, nimunye nanjye nishime. Oh my God! Nese ubwo ntabwo watera ubwoba abatipe bakumva uvuga nka gutya? Nese nabatera ubwoba ubutumwa. Abatipe mwirago mukunda umukobwa ubiha mwese akaba umukuri neza. Si ubwo bangira ubwoba gute? Areka. Mufite nyashi. Nawe ntabwo ziraza kandi usigaye ufite dusa kugaburira ku gihe. Uburebure bwawe bwagiye mu kibuno runo wikorera. Ikibazo cy'amatsiko. Gira fiance. Nawe mfite nzovu. Kubera iki se umukobwa mwiza ukaba udafite umugabo? Buri gihe ntikiragera. Ariko ngo hariho abakobwa batera umwako da. Ngaho da. Waba nk'umuntu umurongoye ushobora ugahita wipfira. Oya. Uyu mukobwa ni mwiza ni ukuri kw'Imana. None ngo nta mugabo agira. Oh my God! None si ayo makuru yuko hari abantu ushobora kuba warongora ubwabo? Ese nta bakobwa bajya gushaka bakanza bagakubita imbwa ikamuka. Babita ngo nimba ababwiye. Ni ababwejuzamo. Imbwa bakayikubita neza ikamuka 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 ikamuka. Itamutse ntagende. Ntagende ntabwo biba ari byiza. Nese yitamutse bigenda gute? Aguma mu rugo. Aguma mu rugo. Ageramutse agiye se habiki? Bitera umwaka. Akosheri boss wawe ubundi ko yaguze indaya igini. Bwa nta kuntu umuntu yagura indaya akagura indaya y'umumarayika. Indaya y'umumarayika ibaho kubera ko yaba ivuye mu ijuru ntabwo yaza kuri aya mu isi. Jesus. Kereka irayiye ku marembo y'ijuru. Uretse kuba ku marembo y'ijoro hari umuntu wajya gutegera indaya. Oya habaye ababonsa bari abantu b'abasakariyoti na ba Yozefu. Oya Yozefu se ko asigaye ari icyegera. Jesus. Afite n'indi mwanditse wa kadasiteri. Ijuru. Nyine basigaye bafite ibibanza bibanditseho. Umuntu asigaye arega undi kutamurongora cyane, ibyo se bigize icyaha. None abakenera kurongorwa ntibarongorwe, bagomba kumurega ku rukiko. Ntabwo bamenye ikirego. Umuntu akakurega kutamurongora se neza, ku buryo umuntu kutamurongora bigize ikirego. Aro gukundana hashira igihe ukandeka bituma iki umutima umeneka se cyangwa uhinduka ibuye. Ngo cyimirijwe imbere niyo mpamvu kituyoboye. Abandi batuwavukanye agasate ntabwo ajya abura agasombe. Ni imigani ya Cyumba Mutesi Jolly yerekanaga inzu ye ya miliyari y'amanyarwanda yujuje mu mujyi wa Nyarugenge hano i Kigali. Uti byagenze gute rero? Ngo nyuma y'uko Jolly yibereye Miss Rwanda yakoze ibikorwa byinshi by'akataraboneka byatumye yibika akayabo k'amafaranga atagira ingano. Ngo gusa abakobwa b'i Nyarugenge b'abanebwe bamwe badafite n'akazi barimo baragenda bandika mu makomanteri ngo umuswagiye uramukijije. Subira muri ziriya ngeso ari uko nirirwanye nawe cyangwa ari uko nagendanye nawe. Ari wowe wandaruye. Nyejo bundi naraye mu nzoga ari uko nagendanye nawe muri iryo joro. Ariko nari kumwe nawe ntaka. None se reka nkubwize ukuri. Ni wowe undarura njyewe. Where do you live? Live driving. Iyo umuntu akubwiye where do you live, uvuga utuye he? Ntuye he? Ni wowe ndihira inzu. Aragira ati nimugera mu gushima no kunenga, munenga umuvandimwe wanjye. Urumva we bwite mu ejo napfushije umwana nihangane, ndamuhamagara ngo amfashe, aransubiza ngo asigaranye 100,000 gusa yo kugura tike ya Rayon Sport ngo ntacyo ya. Amarangamutima y'umuntu kuba wicaye ugubwe neza wahaze freshi ukazajya usura uhumeka nta kibazo, ndumva ariyo marangamutima. Ngo dusabe ngo yaje mu miro ntafite se na nyina byarabo ngira we nta se na nyoko ntafite, agende ajye iwabo. Uko mumushaka kumfosinga mumushaka kunzirika njye uranzirika ku muntu n'umugore n'umugabo babakire babanye baratandukana bakagabana ariko ko mbura ngo dusabe uriya ni mama njye urajya kumunzirikaho njye ndi ngutiya ye njyewe. Abavuga ngo nzovu ndamushuka. Umuntu w'imyaka 40 ko yiyobora Utuka nande? Si nkurusha imyaka ingahe ko sinagushuka ngo uteye muri gahunda zawe. Ngiye gufata mu cyumweru noneho nirarira muri loji noneho. Kugira ngo noneho mbereke ko njyewe ntagendera ku nanjye maze iminsi 3 nyirara. Nyamo imbere y'Imana aho wabaga bwa mbere niho narinze, aho ubu ngubu ndahazi. Oya kutahame cyangwa kutagira gute, nta nubwo wamenya nageze mu rundi rwego mbwa yakuryo uhageze ko mfite imbwa ebyiri. Imbwa ebyiri se si wowe n'umugore wawe? Ngufungira gafungiranwa wa masewe, reka ngufungire gafungirwa inyongera buretse nkubwire. Inyongera urazi? Inyongera ni wantu naririmbe bamusome nafungiwe ukwezi. Nabonye hari ibisenzi byambonye ndimo ndikubitira ka kude turune, ndimo narenze utuntu tw'utugeri twajya barikubitira gake gake. Yego mbona ibyana birayifashe sha video yanjye ngo biragiye birazuminze ngo birashaka kureba amabya ace nyoko. Kuki ukunda umugore w'abandi? Ni uko ampositinga buriya kandi umuntu avuze ngo Nzovu ndamukunda, nawe uramukunda. Si umugore wa Clement, si umugore wa Clement, umugore wa Clement yibeshye gatoya, Clement akagira akavuga ati ndakwanze Knowless ntayo urugo, nahita nimanukira ahantu bita kuri Nyabarongo ya Bugesera nanjye nkahitamo Lip. Li ni inyuguti yari gutya n'inyuguti ya P harimo na I hagati. Navuga ko ari Rwanda. Noneho I Rwanda I Entertainment. Pa ngo Rwanda Entertainment Program. Biba bituranye ndi umugabo kubihamya, nakoze mariage nambara agatimba nsohoka baririmba ngo nambaye ibyera ndaje, ubundi se bari bazi ko nsohoka nambaye ibisabwe. N'abavugaga ngo ntazanjyana bakajya batenyuka ngo yari yarabitubwiye. Abaporoso bagira imitwe. Nihe mpamvu umunyarwanda watekereje yuko umanika agati wicaye wajya ukamanura ugahaguruka yabitewe n'iki? Ibyo bintu kugira ngo abivuge yari yakojeje agati mu ntozi. Ka boss ubusa kakubwe n'umuro kambara nyabwanga gapfa udakize kakubwe n'umuruho. Bite sha? Kashahurasa. Amakuru sha? Kakururwa mu mabyi. Katukuza ubura. Nawe ufite umunwa umeze nk'imiguno y'ikariso y'indaya. Nawe ufite umugore umeze nka Prudence. Nta nubwo ari wowe gaharuka ababyeyi gakebana imbavu gasobana amaraka mu ngoma magufa wagihukewe. Rekuza amabingo umenga n'inkono y'abatwa. Naba umugabo wo gutekera umugore, sinaba umugabo wo gufura umugore. Navuye mu rugo neza. Iyo minsi rese nyuma zanze gutarata. Genda uwo mugabo we. Umugabo we wambuga, umugabo we wahe. Ubwa niwe wakibwa we wowe do. Kandi umupadiri kumupura ngo aremera kabiri cyokere. Umukobwa iyo mukundana ntushobora kugura imodoka ngo agure indi, ntushobora kugura inzu ngo agure indi, ntushobora kugura ikibanza ngo agure ikindi. Ngo ikintu cyonyine ushobora gukora ngo akakwigana, ngo numuca inyuma ngo ntaraguca inyuma. Mbonera gushimira The Ben na Pamela bampaye 500,000,000 yo kugura ikibanza zasaziramo. Kanjye mu mihigo yanjye niyemeje barusha amafaranga mwese. Uyu muhanda ndawushyiramo kaburimbo. Ese ko watukuye amaso? Nese ntagomba gutukura. Turi mu kazi kose. Akazi kawe se nako gutukuza amaso. Abantu batize bamera nk'ibigori. Batize wowe wize byakumara. Benze yambe. Wowe uko wize setande byakumara iki? Reka nkubwire Benze. N'umuntu wayi. N'urwego rw'abintu nta kibazo. Musi cyatanu. Iyo umuntu akureba muno kamera kugira mwiza kandi uri mu bantu babi babaho. Kuko ufite ibitoki wajya ngo nibikoho. Yafashe ibimyira bisiga ku gasina k'uwo mwana we. Agashina maha hagati, agashina k'umukobwa nyine k'umwana we. Yakoze iki? Yahise telefone. Hehe, haje baje. Banjyanye nkuko batwara umugwayi kuri burandani. Barirukankana. Sheri imodoka ya ambulance nije kwiruka. Ko murabona ukuntu mumfotoye natari nishyira ku kiroso.